None se ko muri abaturushije none mwogaheka? Yo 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 yo, shumi yanjye. Meze bite? Nanjye naneje kwicarira hano nyine tu. Nanjye bumva mvuye kugarura. Niko. Wowe zawe se zahukiye he none? Sha byihorere, dore zirimo epfo mu gikombe mwana. Nanjye zanjye zabyagiye, nari mbaye nje ukwameramo hano gakeya. Ariko musore wanjye, hari ikintu cyakora. Nganda barasa umujene wanjye none. Ah, nasigaye asenya abana. Ah! Amubonye Izayi. Zayi zayi, shumi yanjye. Meze bite se? Ko ntari namenye ko muragiye imina hasi. Mana, umva zimwe zanyu se zimeze bica. None afite umusatsi ugerekeranye nk'abapangayi batumvikana n'izina ry'Imana. Sha nawe se Ndabura musore wanjye, ejo bundi sinzi ukuntu nashoboye inyana. Mana, nisange umukobwa amukubita akadepuri. Yarokowe n'ikintu kimwe cyonyine. Musore wanjye, ariko kanze mbereke shuwa mu kanya, urumva? None se umukobwa Utambwira neza ngo Wa mubebe bita John uramuzi? John uramuzi? Wa mukobwa Waje gusura kwa nyirakuru hano hirya kwa badakora. Oya, njye ndi kwibaza ngo utambwira ngo yagiye ngo agize ute? Byawarara wowe. Twahore n'ikibuno. I don't want peace. I want problems always. Ureba neza neza kariya ureba noneho kambaye agakanzu ukareba. Umva twitonde. Umva se umva mwabisweramo. Mbabwire. Mwitonde. Se ko mubivuga nkaho mwese ari wowe ugize ujyana iwabo inka? Singendagiye nyinshi se. Imburagihe nyinshi. Sizasohoza se niza. Yumvira kakariga. Tugiye gukoresha inkoni. Ibiswera ndagazwe. None se nyine mureke mbanze mbabwire igitekerezo mwabasweramo. Igitekerezo kitari bumbuze kurya umwana ugikuremo. Ninjye ufite inka nyinshi ugakurikiraho nawe ugakurikiraho. Njyewe urangiye. Wibuke ko njye mu nka zanjye harimo n'imbwa ebyiri. Umva, imbwa n'imbwa, nawe uri imbwa ubwo nyine. Ubwo nawe uri iya gatatu. Umva se, uriya mukobwa, dore uriya mukobwa uri hariya ku ruhande. Umubonye? Uriya ndeba wegeranye n'abantu bambaye agakanzu neza. Yego. Uriya niwe wanjye. Muranotse ko mubigabije. Umva stress Wowe urabona ari wavuze ngo bangahe? wa wundi wavuye mu mujyi. Urashaka Uriya mwana uriya Ese mwana wo w'i- abantu uri gushaka uriya mwana w'i Kigali. Ese ubwo murabona muraguma muri ibyo ngibyo bageze hariya mugahereza. Mwagiye mureka kunseka. Ese aka ni agace utoragura? None se mukora atari kanini, uyu we kazacana karacana kabiri we. Aka ngaka. Ngo nyine. Banza urebe nk'uri kumva natoragura, banza urebe. Reba musi ngiye warebye sha Aho mwagiye dusenye turushanwe. Iturushanwe. Turushanwe. Mwese ngiye ko ntabyo mbona sha, ntabwo ndi kubibona. Ye, dore icyo mbonye, dore n'akandi ewe mwanzamuye. Ninde wakuzanye? Sha wajya ureka, ndaza kubibwira nyogokuru buretse. Toma. Ahantu muba mwanze. Iwanyu bagutonje. Iwe karancitse kuko kari kagiye nta bwenge kagira. Kari kagiye aho wagana. Ye, iki kintu mani muze we, ibi ni ibiki? Ye. Buretse. Urabona ari ibiki? Urabona ari ibiki? Nani ni? Urabona ari ibiki? Ndabizi se. Kozaho intoki wumve. Kozaho intoki wumve. Amabyi. Amabyi. Ni amabyi. Ni amabyi w'inkoraho wowe. Ni amabyi. Uzi ngo babyita iki? Amabyi. Babyita amase. Amase y'umuntu. Y'inka. Inka urazi icyo ari cyo? Inka. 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 Eh. Zo zindi mukecuru afite. Ha, bya Nziza bindi z'umukara. bivaho amata. Twa tusimba nkunda. Mwazimfasha ahubwo ako kantu ni tumwe Nkunda akantuza kamuhoza karansetsa. Igo yari ifite amahembe ameze kuno. Uzi se njya nkabwira ngo ceceka kakata kavuga mo. Uzi ukuntu biba bisekeje mo. None kanyama byasa umukara. Kuno ko kagowe. Odize ntabwo usa ntabwo kaba gafite ibibazo mu nda. Oya niko kameze. Ariko reka nkubwire, uzi ko handi kuri ya famu hara hepfo ariho haba inkwi, habaho inkwi nyinshi. Twagiyeyo uzi ukuntu nyogokuru yakwishimye. Ariko na hano haba inkwi, hajyaga haba inkwi mbere tukiza kuhasenya habaga inkwi. Ariko pfiriya bavuga ko abo bantu bafata ku ngufu. Yego se. Hari epfo bavuga ko gufata ku ngufu ni iki? Ntabyo uzi? Ntaho ugira? Hahandi hano dore sikore n'ikije yase. Bara ni mande. Ni bande? Tujye. Nari mvuye. Ngenda rushye tube twicaye. Tube turuhuka. Tuzamesera. Wacitse intoki wa mukobwa we. Wacitse intoki. Dushyize hasi inkwi nyine zitatujomba. Yego. Utwongere natubura mutatuvana n'utwanyu. Neza nari muraturusha iki se abantu b'i Kigali? Amazu maremare. Amazu maremare. We, niko sha. Umeze bite? Umeze neza. None se hano mwahagezemo? Muri bande se mwe? Nuko basa. Muri bande. Mwese byagenze bite? Hano mwahageze mute? Twaje gusenya hano. Nta cyapa mwabonye hariya hirya se? Agaswira. Hano nta muntu wemerewe kuza gutashya. Kubera ntabyo twari tuzi kubera. Ntabyo mwari muzi. Ntabwo muzi gusoma se? Ntabwo hatagira n'umuntu ubonye. Umva rero. Twabonye icyapa. Nyine ubwo nyine kuba mutabibonye nicyo cyaha mwakoze. Nk'uyu ni wowe ko tutanamuzi. Ugomba kuba aho kari akana ni sawa. Niko sha wowe bite byawe iwanyu ni? Ngakuveho. Wowe ngakuveho. Amve ndekura. Ngo nkurekure wowe. Akibiri byinaha. Siko mwibonye. Umva mujye kuduha cyangwa se tubajyane kuri polisi. Mwaribonye igirayo. Igirayo. Umva se mfashe uyu nguyu nkwereke. Oya buretse nkwereke. Ubundi reka mbabaze. Murava he murajya? Oya man urabona bano bantu uzi ko kunye bafite. Man mfashe uyu nguyu nkwereke. Nawe mfashe uyu nguyu. Ntabwo ngiye boss azajya mpora nkata amafaranga ya buri kwezi ngo nuko hano hajemo abantu ntazi. Buretse. None se sibyo ndi kubabwira wowe icara hano hasi. Icara hano hasi. Ubundi reka nkwereke akantu keza. Umva se. Buretse nkwereke akantu keza. Ubundi reka ngenda abaze ubundi. Bahagurutse arinde ubabwiye ngo bahaguruke. Mwongere mwicare hasi vuba. Uwo ari we wese. Vuba hasi. Uratuyobora. Asi ko mama mufite ivogonye. Se ko wundi kumva hano ngaho wigeze umuntu wigize. Uri umuyobozi wacu. Muzi ko iri famu rya data. Ryamaze. Ryase byanditse hehe? Mwebwe mwajyaga he? Ko mu gahanga nabiri. Ko ntabiri. Mbona Imana yanjye. Kuntu ugaragara so muzi ko buriya umuntu ashobora kubatwara neza mukabona ko yabubashye cyane. Ahubwo we twakubashye kuko nyine udusanze hano. Hano iwanyu. Hano twaje. Okay mureke twumvikane. Kwinjira hano ntibyemewe. Murahitamo duhamagare polisi cyangwa se muduhe ku neza. Tubahe iki? Niko ibintu bimeze. Tubahe iki? Amafaranga. Ubwo ntacyo ibyo wanjye afite amafaranga araza kuyabona. Ntago uri kugusaba amafaranga ashaye gakora. Mwagiye mutoratora hano mwazitoragura mu isambu ya baso. Okay turazibarekera. Mwajyaga ntabwo byarangira sogokuru. None ejo ubundi bushize bakasanga esha 15. Harya ho muri n'abakozi. Kumbe muri n'abakozi. Isambu ya data. Wajya uvuga isambu ya data na databuja naho batandukaniye. Biratandukanye. Rero ngiye kambabwiza ukuri. Reka mbakuriragaho ukuntu ntawe uncika. Ndahamagara boss aze cya polisi. Ni mudahitamo kugira ngo mumpe. Banza urebe wa musatsi wawe. Hamagara. Uvuze? Irebe. Akaba abakobwa reka nkwereke. Kwereka akakunda. Kuzuko ari nabyo buriya. Fasha ngozere. Fasha hano. Mara, none se ko mara none mwoga heka. Feke. Buriya nahereye kare nabipfuye. Ubwo ndazengereye mfa twomeze. Amoyo mwe ndabula ngo ndigute mbawula tata amoyo mwe.